Ariko iyi izamanuka i Bugesera, ibintu bibera muri Bugesera reje. Imanuka. Bugesera. Ari imanuka se? Ese ntiwavugaga? Iyi. Ibintu bibera mu byo kugura abataka nk'aba. Ibi bintu bibera muri Bugesera. Aha. Njyewe ntegereje kuzihura n'umugabo umwe wenyine witwa Nyakubahwa Meya Richard. Banze abakinnyi bawe ntibazabafate reka. Ariko se Hari n'undi bambwiye ejo wabiriweho babatuka ngo sinzi ngo abakinnyi bawe banywa urumogi n'ibiki. Nabyumvise. Ngo Ariko nawe kuki- ni nk'ibyo abakinnyi ariko be ariko banze ariko kubafata. Ariko kare mwagiye mureka ikipe bakayikritika, ko nubwo uvuka i Bugesera bitavuze ko icyo bavuga cyose. Zaha i Kigali mwirirwamo ko bose baruha. Oya, si ibyo. None se umuntu aratangaje Bugesera niyo uretse sample gato yo Karenzi. gufatiraho. None se kuki ari kuyivuga ni ikihe kibazo? Bavuze ko harimo abantu banywa urumogi muri Bugesera. Nta handi bari. Ni mugenzi wacu wantu Nyine wabivuze. nta handi Narabyumvise, sibyo? None se yavuze aho afite proof Bose zawo. yarabapimye. Kandi rero afite proof. Yara izihe? Karenzi, ikintu wanga mu Proof, buzima ni ndabaza. kimwe mu bintu Proof, wanga, proof, sibyo? Yarabapimye. Yababonye babinywa. Eh? Yababonye babinywa. Yababonye babinywa. Babinywa. Afite amafoto se? We yaratabaje Afite rero. amafoto. None se iyo wakoze inkuru, Karenzi. Yaravuze ngo narababonye. Uretse gato, Karenzi. Eh. Kimwe mu bintu nzi wanga, iyo wakoze inkuru ufite version, ufite source yayo, sibyo, ukayitangaza, wanga Nyine, umuntu waza muzajya mukora inkuru kuyikritika. kubera ko banze abakinnyi banyu. Abahe banze? Aba aribo Abakinnyi. abakinnyi bahita baba Si banywa icyo urumogi. None se uyobewe ikibazo kiri mu bakinnyi? Wowe urabiyobewe se? Abahe bakinnyi? Abakinnyi bo mu Rwanda. Ahubwo- None ko ari abo mu ahubwo Rwanda, si kuki ikipe- babaye aba Ubu Bugesera? Rwanda Forensic Bureau. Nyine kuki Bugesera, Niko bayita. kuki Ahubwo si Bugesera ikipe. ibaye reference? Nuko ariho Ikipe. bikabije. Oya, ntabwo. Nuko aribo banze Nuko ariho abakinnyi. None se, bikabije. Niyo bikabije. Interview uheruka kumva. Ntabwo nababwiye. Mureke Mu mwe mu tubigendanemo makipe ari hano, gahoro. hano atari Bugesera. Mureke We ntabwo tubigendanemo gahoro. wabibonye. Mureke tubigendanemo gahoro, sibyo? Ikintu ni umuco mubi uri mu bakinnyi bo mu Rwanda. Nta kipe na tuhoze tuvuga ko hoteli iyo mu Giporoso yashakaga ko isohoka, si ikipe ikomeye, sijya nabibabwiraga hano, abakiriya birirwa binuba. Bavuga bati urumogi ruraha. Ruratuzengereje. No, icyo ndi kubaza Oya, itabi ni umuco bisa nk'aho byabaye Ubwo umuco iyo ni inkuru. mu makipe. Urumogi mu Kandi bakinnyi ni none inkuru. ibintu biri muri Ariko ekipi imwe. Ubu ntitwavugaga Si ba ekipe Breza, imwe ntitwavugaga n'amakipe abandi. Ariko Si amakipe yose ntabwo bafite ikibazo. Nk'umusiniya ushyigikiye ko batavuga ko aho urumogi rukabije, ngo ni uko ngo ahandi bihari, bahereye muri iyo Bugesera se Amakipe batabarije. akina shampiyona Bahereye 13. se n'ahandi bari. Muri buri ekipe ntabwo wagenda Tubigendane. uburamo Andi makipe abakinnyi barimo bangahe. Uretse Karenzi, uremera ko abakinnyi Amakipe yose uko ari 16 rikari Pe. ugiye ukaverifiya Uretse ukareba Wowe mu bakinnyi ntushobora kuramo managinga, muri abakinnyi abakinnyi batanu, mubwire batanu, abakinnyi batanu, mu batanu. managinga barunywa. Samira, wivuga. Bakubwire. Uretse urabavuga, Oya, wivuga uretse pour kuvuga. uko ari 16. Mubigireho Oya, abo débat. mu managinga ko barunywa ntimuvuge. Karenzi. Mujya muri Bugesera Karenzi. gukora iki? Karenzi, tumene umuceri. Eh, women. Tumene umuceri. Women. Tereka. Women. Ni Wituma wisubire. wituma bariya bana Women. hari abangirizwa carrière. Oya, Icyo dusaba carrière y'iki? Icyo Niba dusaba barunywa, none se twirirwa tubivuga hano? Karenzi, kuba anta yatangaza ko muri Bugesera bikabije, harimo abanywa urumogi benshi, si ikosa abakinnyi bari kunywa Bikabije urumogi. yagereranyije n'iyihe kipe? Bikabije bijyanye n'amakuru afite y'uko abo Iyihe bakinnyi- kipe nyine Kubera agereranya iki? nayo? Utangaza mu ikipe ufite, wikase inkuru y'abandi kuko we bavuze Bugesera. Njyewe Kuko urumogi Aho Sibyo. kuko ari wowe. Uretse umva nkubwire, umuntu mpamya urumogi ni umuntu mfite amakuru ko yapimwe bakarumusangamo, sibyo? Ibindi aba ari speculation, sibyo? Ni ibivugo. Yes, umuntu ashobora kundeba agiye Karenzi akavuga ati inzoga zaramurangije. Abantu benshi baba bazi ko ngenda umusinzi. Oya, none se Reje. Urumva? Kare naguce mu ijambo, abantu Reje sinywa inzoga. Urumva? Hari igihe umuntu ajya Ubona kunsengerera. Urabona nararangije, Reje. ndi umusinzi. Hari igihe nanjye Ntarasamira inzoga mu buzima bwanjye. Urumva? Hari n'uwambwiye So, ngo- kujyaginga umuntu ngo i Butare wararinywaga. N'ubu wari uri ngaho nyumve. Ngo warayinywaga ngo ukageza ngo saa 10. Uzamubwire ngo naguha ifoto Karenza anywa inzoga kuva navuka. Akaso. Ariko ngo wagendanaga n'abahanzi, menya ariyo mpamvu abikeka. None se abahanzi banywa inzoga? Tom Close yigeze anywa inzoga? Aya, nta nzoga yigeze anywa. Iki No, Izo ni Rikari. speculation. Karenzi, ikintu kirimo ni ikihe? Oya, mujye mureka za munyangire Nta zanyu munyangire. zishingiye ku zindi nyungu zanyu zabangamiwe. Izihe nyungu zabangamiwe se? Ariko reka Uretse gato. Reka ibintu bya Bugesera ubigendemo buhoro. Nabo bafite evidence kuko ngo hari abantu bagukoresheje kandi ko bafite ibimenyetso. Babizanye se. Barashaka kumena umuceri. Abantu ba Bugesera babizanye se. Niyo mpamvu bo bafata nk'aho ubakoraho inkuru kubera Kubera iki se ngenda upfuye n'iki n'abantu bo mu Bugesera? Baravuga ko. ko ngo hari abantu baguhashye. Bande bampashye? Kugira ngo uyite hasi. Ariko se jyewe hari ikibazo abantu bafite, Karenzi, jyewe uze kunyemerera, sibyo? Sinyomoje ko abantu, abakinnyi ba Bugesera batanywa urumogi. Ni ukuvuga ngo Ahubwo birakabije muri ndakubajije, Bugesera. ndakubajije, tubwire ikipe Ikipe. uri shuri 100% ko nta mukinnyi waho n'umwe utarunywa bikuturutse ku uyirimo. mutima, ukaba ubana n'abakinnyi, urabazi. Club Ukavuga Giants. uti nzi ko ikipe iyi n'iyi nta rutabire. Club Giant ni binturutse ku mutima, Club Giant. Oya, cyangwa biturutse mu Urabizi neza. ndege cyangwa ni ku mutima? Ariko se Oya, urabizi neza. ubajije ikibazo kihe? Ubajije ikibazo ko Ariko binturutse ntabwo ku mu mutima. minsi yashize bajyaga bavuga nk'uyu mutara n'umudefanseri w'umuhanga ko uri mu bintu byari bimugeze kure. Inde nyine? Uyu w'umudefanseri. Inde nyine? Clement n'abandi bagendaga bavugwa. None se aravuze ngo muri APR ntawe urunywa? Ngo Warabapimye. Ariko se murambaza? Warabapimye. Ariko se mwe muretse murambaza mukanansubiriza. Regis arambaje ngo binturutse ku mutima. Uvuga ikipe imwe ifite Ikipe nzi umukinnyi bitarimo. utarunywa. Iyi. Uvuze ngo Ni ni Club APR. Giant. Iyo kipe Club twavuga Giant bari ivuga izina Karamaga. rye. Iyo kipe bari Karamaga kuri hoteli, ntabwo ari Club polisi bari Giant. Karamaga. Ivuge. Club Giant. APR. Iyo kipe bari Karamaga. Yewe, ku Giporoso, ariko se polisi bari None se Karamaga. APR, muri uretse kubaza abazi. muri kumbaza mukanansubiriza. Ufite tuhe fagitire. Ariko se muri kubaza ikibazo muri kumbaza kimeze Muri gute? APR nta mukinnyi urimo nk'urumogi. Binturutse Ni ikintu kiri mu icyorezo. Mwe muretse Muri gatoya. APR nta mukinnyi urimo nk'urumogi. Murambajije ngo binturutse ku mutima, uko mbibona nkari kare umutazi. Mu byuzi. Ibyo se Mu Mu byonzi. nta butasi Mu washize. Oya, byonzi. washizemo ubutasi Ariko aho se ngaho muri biki? warabapimye. Mu byonzi. Aya, aho ngaho Ufite wabapimye. ibimenyetso? Club Icyo Giant aho mbona nta muntu n'umwe. Iyo igiye kurekirita se Uretse- babanza gusaba ariko se- icyangombwa cya forensic? Nibwo mbonye indege Ariko se ni mbi. Muretse gatoya. Tunabiveho, Mwe muretse dukomeze, gatoya. dufite amakuru menshi. Mwebwe murambaza ikibazo, najya kugisubiza mugashaka ko nsubiza ibyo mushaka kumva. Indege ndayivumye. Ubushishozi bwanjye, Nari tugiye kuvuga ubushishozi polisi. bwanjye, Club Giant Cyakoze mbona nta muntu birakomeye. n'umwe urimo. Icyo mubwira rika, iki kintu cy'urumogi None se APR isaba certificat tukivuge. ya Ariko se- forensic igiye ariko gusinyisha umukinnyi? Ariko se Karenzi, niba hari uwuzi muri APR mutangaza. Mfite ndi kukubwira. Regis, niba hari uwuzi muri APR Ngaho mutangaza. nawe tangazo wa Bugesera. Abo muri Bugesera ahubwo batubwire abo Buremetse barimo Tangazo wa bavugwa. Bugesera. Reka tubigendanemo gahoro. Mugenzi wacu Anta yakoze inkuru ejo, nanjye narayikurikiye mvuye mu kiganiro nabo, niba ari ejo, niba ari ejo Role bundi. model wanjye Ariko yakoze se- ikiganiro. Role model wanjye mu itangazamakuru ni Sam Karenzi. Wimvugira uwo ntazi ko Noneho icyo ndi ndahari. kukubwira. Ndivugira, tugendane rero, tugendane. Kukubwira. Uretse gato wimvugira Regis, ndahari ndi None se ugiye kwivugira. gukotinga undi? Ibi nkuru iturutse ku yo mugenzi wacu yatangaje. Oya, wavuze ibyawe, tubwire tugende. Ibyanjye. Ndemeza ko kanaka runywa. Ndemeza nde? Hari uwo bavuze mu mazina? Niba rero ntawe uzi, wijya kuvuga ngo Oya. gratuit. Iyi nkuru yaturutse kuri mugenzi wacu, niho twakotinze, niho tuyikuye. Kuko uri kugendera kuri Uri ni source. Mwe muretse gato. Nari nzi ngo ni ubushakashatsi. Karenzi, Oya, ari ariko se gukotinga Regis, aho yumvishe inkuru. Karenzi aravuze ngo hari abo yumvise n'ejo bari kuvuga ko muri Bugesera hari bavuze ko banywa urumogi. Niko atangiye inkuru, sibyo? Aravuga ngo ntibagashake kugurisha abakinnyi, ngo nibabangira bahimbe inkuru. Ibyo nibyo Karenzi avuze. Ndamubaza ngo: Karenzi, ko iyo ugiye ugakora inkuru, wigeze uhamagara Anta uramubaza impamvu yayitangaje Ariko ko se nigeze nta nkubwira evidence? Anta? Kuko wayikuye he? Ni he handi yavuzwe? Wabona ari undi. Niwe Niwe wayivuze. wumvise, wowe, Ujya- njye nanjye hari undi numvise. Mumbwira umwe, ntugendera ku magi Ntabwo nshaka muvuga umwe. kumuvuga. Ikirimo ni ikihe? Wowe menya ngo- Niba itabi ryabaye ryinshi muri Bugesera, ikosa ryo kubivuga Nta ni irihe? kibazo, itabi Reka. keretse niba umbwira ngo ni Bugesera irigura ikarishyira kuri menu muri local, None se ikibazo ni bose iki? bakarinywa. Niba harimo umukinnyi w'urumogi, iyo si inkuru, kuko no mu yandi makipe barimo. Kuba babitangaje Ahubwo biri muri wavuga uti- Bugesera ni ikibazo? Yes, wavuga uti mu Rwanda abakinnyi banywa urumogi. Cyane Ariko cyane muri Bugesera. gufata reference kuri Bugesera ni ukubogama kubera impamvu Ntabwo ari ukuboga. runaka. Ngenda cyatabaza meya. Ibiri muri Bugesera we nabi byimenyera. Reka, Bugesera ntuzongere kuyitubwiraho, waranze kuzana operasiyo. Bose uba urimo gutuka abantu no gusuzugura None se n'ababakurikiye. Wazanye operasiyo iragupfubana, wanga kuvuga, wizana ibindi rero. None se nijye uyizanye iyo nkuru? Oya, nyine ni wowe uri kuyikuyiza. Arayikotinze, nyitanga Oya, uvuze igitekerezo. amazina n'iki nkaho ari wowe yizanye, kandi uranabishimangira, umva ko bihagazeho Kandi nawe. warabyumvise. Yewe Urakora. ari Inkuru za ibintu murimo, Bugesera, uretse umunsi gatoya. wazanye iya operasiyo ukayivuga, ukayitontora de A à Z, Wizana uzaba uyu munsi si operasiyo iri hano. Uyu munsi harimo Uyu munsi rero, hari ikibazo uyu cy'itabi. ngo uzane Hari ikibazo cy'itabi bavuze muri Bugesera. Umva rika, Sibyo? itabi ni ikibazo gikomeye mu mupira wacu wo mu Rwanda. Aho ritari ni Ariko se Kuva niba ku bakinnyi- byiganje muri Kuva ngo Bugesera? APR ngo nahagarara ngo nawe nta Aho Wese nahagarara ni club abakinnyi bayo murabana. None se igiye kumbajije uko mbibona, ni uko mbibona nabyo bibikosa. Kuki muri APR ari kubibona? Nuko mbona nyine ni ikipe ifite discipline. Urumogi rurahari muri APR, muri Rayon, muri Karenzi, ibintu uri Bugesera, gukotinga birakomeye muri cyane. polisi. Ikipe kuko ari Ibyo bintu Polisi 16. ari polisi rurimo. Ariko Karenzi, Nta rurimo muri polisi. Biri ruri hese? Nta barumva. Bararucuruza se? Ntabwo mushaka kunyumva. Kandi Bararucuruza. nzi n'abakinnyi bawe managinga Ariko se barumwa. mwuka byaro bande? Ntabwo mushaka kunyumva icyo mvuga. Bande? Rwarabisha wowe. Bande se? Reka, icyo ndi kuvuga, nimufata iki kibazo gisa nk'ingutu mu mupira wacu, kimaze abakinnyi bacu nka ba Bureze, cyamaze wa mutaramu wari umukinnyi wo hagati mwiza cyane wakinaga muri polisi. Inde? Yitwa Ndekwe, niba ari Medi. Medi, N'abantu Mushimiyimana benshi. Medi. Mushimiyimana Medi. Iki cyorezo cy'urumogi mu bakinnyi, ni ukuri noneho n'ibindi bita bihugu birenze n'urumogi na bimwe njya numva n'abahanzi bavugwaho, ni ukuri kizatumaraho abakinnyi nidutangira kugipfobya, tukakibona mu mfuruka y'ikipe imwe n'iki, ntitugifate nk'icyorezo rusange. So mutari kumva aho hantu, ushaka rero kugitakuringa ngo akirwanye, nakora ubushakashatsi bwimbitse, ajye mu makipe yose, abaze inzego Utabogamye, ahantu utavuga ngo hose. aha muri Kuko ikipe ndabizi nta rurimo. Haba muri Mukura, Wapimye. habamo abarunywa, Ariko haba muri za ki, Oya, haba abakinnyi baritayarinze, haba muri za Oya, AS Kigali, batabaje, baruzuye. Ibyo uvuga birumvikana, siniya, ariko kuba batabaje bakavuga ati muri Bugesera byarengereye, ni ikibazo kirimo ni ikihe? Bagiye muri Abitwa ba Mubana bagapima. Mariko bavuga ko barwandujwe nabo rukabasindisha, Bari ni muri benshi AS cyane bavugwa pe. Ibyo bintu iyo uri gukotinga umuntu, ntanjye nta Niyo mpamvu makuru ndi kuvuga mbifiteho. ngo Ariko hari ni icyorezo. Icyo Rero cyorezo rero bari kuvuga ko cyaje- cyiganje muri Bugesera. Oya, niwe uri kubivuga. Nta kibazo, ariko hari impamvu uvuga Bugesera. Ariko se Hari impamvu Kandi n'uwo uvuga yavuze Bugesera. Bugesera ni mu Kandi cyumweru nabo- gitaha niramuka imennye umuceri rikarido, Inde? ikamena umuceri ikavuga. Baguhaye operasiyo se? Oya, nta muntu w'i Bugesera Oya, uri kuvugana ndakuvuga nawe. ngo baguhaye operasiyo bakamera uwo muceri. Operasiyo nzayizane, ntabwo Yizane. bizakubabaza. Inde? Ntabwo bizakubabaza. Nta kintu na Nizana kimwe. Amatransaction, nkazana ikintu cyose, ntabwo bizakubabaza. Yizane. Ijyanye n'imibanire yawe na Bugesera Yizane. n'impamvu. Yizane. Sawa. Yikore. Ubimpaye, Ugende. umpaye go ahead. Ndayiguhaye. Nabyihoreye jyewe. Yikore n'aka Kuko njye kanya. narakurikiye, ndavuga ni ikihe kintu gitumye Rikari wari uzanye operasiyo yayitwijeje ya Bugesera ikaba itabaye? Bisaba ko njya kwikurikira ngo menye impamvu. Usanga ni uko wavumbuye ko amakuru uri gushaka, ibyo inzira wanyuzemo, abagukoresha byamenyekanwe. Abankoresha ni bande? Bavuge. Oya, ntabwo bivuga aka kanya ko Oya, ntabwo najya gukora azabivuga. operasiyo. Abankoresha ni abahe? Banje kubisabira uburenganzira. Nta burenganzira nakwimye. Abo bankoresha, ko nzi ko utagira ibanga, wabivuze aka kanya. Next week ngende nzane Wayivuze aka kanya. Mena umuceri twinjire muri Aka kanya ntabwo nari nabipanze. Mena Amakuru menshi, umuceri. kuwa mbere azaze yayitegura. Mena umuceri. Reji, kuwa mbere Oya, uzaze wabiteguye. Oya, ni mu munsi. Mena Ni mu umuceri. munsi. Ariko ubwo ni muri kiriya cyumweru. Bantu bo muri Bugesera, Waba bantu bo muri Bugesera, mena umuceri. Nabaye, kuko abantu bazi ko ari igihe ngo wamubujije ngo Oya, buretse gato. wamukanze. Buretse gato. No kubona ko ari butunge urutoki rumwe akitunga eshatu. Ariko rure Nicyo kibazo, nicyo mpamvu yonyine yatumye udakora iyo operasiyo. Watsi wamenye umuceri, Regis. Yari Oya, ntabwo Bwa mbere mu mateka ungiriye ibanga. Igihe, kuko ntabwo yari muri gahunda napanze. Iyo ngiye gukora operasiyo ndayiteguza. Yiteguze, baguhe n'amakuru yose. Iyo transaction uvuga y'amafaranga uyerekane. Operasiyo Wahimbabariwe. nzageza mu cyumba cya hariya. Isaa 6 zuruzuye. Hariya kuri hoteli. Isaa 6 zuruzuye mu kadomo. Turaje dukomeze, dufite abatumirwa iminota mike cyane. Hari message bagiye gutanga muri Club Giant, twabakira gato, badusabye iminota 5 yonyine. Nta kibazo. Bakaduhereza iyo message tugahita dukomeza, tunashimira abafatanyabikorwa batandukanye. Barimo Ikubire Loto, kuko iri gutanga ibifaranga pe. Kanda *562# ukine rwose icyo wakenera kabisa kabisa. Harimo imodoka, harimo kila kitu. Harimo kandi Forte Bet. Nababwiye ko mukanda baha amakipe atatu cyangwa ane atazahusha iyi weekend manini. Kuwa mbere muzamunshima muvuga ati umuntu w'umugabo, abandi bazaba baraje marakana atwara yanywereye ho icya 10. Dushimire abataramu ba FMG Group Limited bazana amavuta meza pe y'ibinyabiziga, moto, imodoka, haba iza diesel, ubwo n'iza peteroli, bambi za mazutu n'iza essence zose, moteri ikamera neza kubera amavuta ya Mogas yari yarabuze, ariko FMG barayagaruye kuri za sitasiyo zose za Merezi n'ahandi hantu hose za Gatsata zaye hose. Iyi nimero muyihamagara n'amavuta bagereho: 0794, 079 440 95 8, 079 440 95 8. Ni abantu b'abataramu cyane. Cyane. Se Club Giant barazanye bose? Club Giant ndabona twamaze kuba babonye tuyakira. uruvugiro. Babonye uruvugiro. Etincelles yarabanje igira itya irabahoza. Rayon yabateguye, ikibuga yagishije neza. Bukeye generator birivanga, ntibaramenya uko byagenze. Imvura nayo irahateye, iteganyagihe baritarisomye. None bagize gutya, Gasogi ibabereye ikiraro cyo kongera kwikoma ku gatuza, bita Club Giant. Tubashimire cyane ko, by the way, abantu bo muri Club Giant, kuba mwarashoboye gukora icyo bita métamorphose. Métamorphose murayizi? Métamorphose nk'uko nk'izi mbuto zishobora kuvamo jus cyangwa zikavamo n'inzoga. Urumva ni ibintu bidahura, biri bushobora kuzizinga. Hari umuntu mwatransformye, mwahanaguye mu mutwe, mushyiramo ibindi bintu. Muri abantu b'abagabo, simvuze ngo ni Umuntu witwa nde? Ijambo. Uwo bita Munyarubuga François alias Isonga Mbere ari hano, ndetse na Jangwani. Ndabasuhuje cyane. Bimeze bite kwa Nyamukandagira mu kibuga cy'ikarasi mituri? Ni salama salama kabisa. Ariko namwe ndabona mumeze neza. Basanze mu kiganiro cyiza. Nkunda impaka zanyu. Abenshi hari igihe baba bibaza ko hari imirwano iri bubemo, ariko ubundi burya niko abantu bakagombye kuganira gutya. Impaka nk'izi ngizi burya ni ikintu gikomeye cyane, abantu babishobora ni bake cyane. Bakabishobora kandi bikarangirira kandi benshi. bikarangira musangira, Mujya mu bundi muvuga buzima. rumwe. Ya bintu mbikunda cyane.